Hello Regivers, nizereko mumeze neza cyane aho muri hose. Kandi nawe utameze neza nkomeje kukwihanganisha kubwira ko biribuze kugenda neza. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu wakora mu gihe umaze kumenya ko inshuti yawe boyfriend cyangwa se girlfriend wawe yaguciye inyuma. Mu gihe umaze kumenya ko boyfriend wawe cyangwa girlfriend wawe yagucitinze, n'iki wakora? Ni cyagihe uba ufite ibibazo byinshi mu mutwe, urimo kwibaza impamvu, urimo kwibaza icyo uwo muntu yagucitinze aho agusumbya. Rero hari icyo bukwiye gukora, niyo mpamvu nkoze iyi video kugira ngo turebere hamwe ese ni iki wakora kugira ngo mwongere mwubake urukundo hagati yanyu, bitavanyeho ko cya kintu kibi cyabaye, ariko se ni gute mwakemura icyo kibazo, ni gute mwakongera kwiyubaka mukongera kuba ku mubano mwiza hagati yanyu nubwo icyo kibazo cyabaye. Ni Clarisse Girishya, ntucikwe. Mbere yuko dutangira kuvuga ngo ni iki cyo gukora, mbere na mbere birasaba ko mwembi hagati yanyu mwese muba mufite ubushake bwo kumva ko umubano wanyu ukwiye gukomeza, nubwo habayemo ikibazo, nubwo habayeho ikintu kitari cyiza ndetse kinababaza cyane. Ikintu cya mbere gikenewe hano ni ukuba mwese mufite ubushake bwo kuvuga ngo nkeneye ko umubano wacu ukomeza. Rero niba iki kintu gihari cyo kuba hari ubushake bwo kumva ko mugomba gukomeza urukundo rwanyu, niyo ntangiriro yo kugira ngo turebe noneho ni iki wakora. Ikintu cya mbere cyo gukora hano ni ikintu gikorwa na wa muntu wacitinze cyangwa se waciye inyuma. Aha ngaha agomba gusaba imbabazi bivuye ku mutima. Wa muntu wacitinze agomba gufata iya mbere agasaba imbabazi, navuga ngo ziri deep, hahandi asaba imbabazi kuko ukabona ko zimuvuye ku mutima, kandi nawe urimo kubabarira cyangwa se wowe urimo gusaba imbabazi ugomba kumakinga sure ko uwo muntu ushaka kubabarira nawe yagusabye imbabazi. Hari igihe bitewe n'urukundo ufite wowe uba wifuza kubabarira umuntu, wifuza ko mukomeza kubana neza mu rukundo rwanyu, ariko we nta bushake abifitemo, so ugomba kumakinga sure ko nawe koko afite ubwo bushake bwo gusaba imbabazi ndetse no kwicuza, akaba ubona ko afite n'ikintu cyo kumva ko iryo kosa atarisubiramo. Icya kabiri cyo gukora ni ugusobanura impamvu habayeho gucitinga. Ushobora gucitinga umuntu kubera ko mwari muri long distance relationship, hahandi biba bigoranye ko mubonana cyangwa se muhura, noneho ukaba ufite abandi ba friend ku ruhande, abandi biba byoroshye guhura nabo ndetse no guhanging up nabo, bikarangira wisanze wamucitinze. So rero ni byiza ko usobanura ya mpamvu yabayeho hagati aho ngaho. Kuko iyo uyisobanuye neza bikongerera amahirwe yo kuba wababarirwa cyangwa se niba ari n'ikosa. Ushobora gusanga impamvu wamucitinze ari uko mwarimu ufitanye utubazo runaka atarimo kwitwara neza. Rero numusobanurira impamvu neza bizakongera amahirwe yo kubabarirwa, kandi noneho niba noneho ari ikosa rye ryatumye umucitinga, bizatuma nimwiyunga noneho azarikosora mukabana neza. Aha ngaha rero nacyo ni ikintu ugomba kwitaho. Icya gatatu cyo gukora ni ugukura icyo kigusha, uwo muntu w'ikigusha mu rukundo rwanyu. Ni ukuvuga ngo aha ngaha wacitinze umuntu byanga byakunda, kugira ngo ucitinge umuntu haba hari undi wo hanze wamucitinganyeho nawe. Rero kugira ngo
noneho mwongere mwiyunge mugire umubano mwiza hagati yawe n'umukunzi wawe n'ukukuramo wa wundi wamucaga inyuma no kuvuga ngo ahangaha nta kindi kintu wamukoraho ariko noneho ugomba gukuraho communication yawe hagati yawe n'uwo muntu wamucaga inyuma urugero niba uri umusore ukaba waracitinze girlfriend wawe ku mukobwa runaka ahangaha niba urimo gusaba imbabazi niba wifuza ko wongera gusubirana na girlfriend wawe mukabana neza ni byiza ko ufata contact ze social media ze ibintu byose ukabibroka kugira ngo noneho mwongere mwiyubake mwongere mu uzamura urukundo rwanyu havuyemo wamu kuko umuntu ashobora kukubabarira umuntu akubabarira ibyahise ariko haba hari ibindi bizaza nukomeza kuvugana n'uwo uno mukobwa wa cheatinzeho girlfriend wawe ntabwo uzi none hejo ibizaba rero niba girlfriend wawe yakubabariye akakubabarira ibyahise waramucitinze yakubabariye ni byiza noneho ko niba wifuza kuko ko mukomezanye ni byiza ko wa broker wa mukobwa wundi wo ku ruhande cyangwa se niba uri umukobwa wa musore wo ku ruhande kugira ngo umubano wawe n'umukunzi wawe ukomeze kugenda neza icya kane cyo gukora hano ni icyo kuzuriza bya bindi bitatu tumaze kuvuga wamaze gusaba imbabazi noneho wabrotse wa mu ntumushyashya wari waje nk'agatotsi mu rukundo rwawe n'umukunzi wawe noneho urifuza kuzamuka neza ahangaha rero ukwiye kugira ikintu cya care ukwiye kugira care zirenze care zituma noneho zongera kubaka icyizere ndetse n'urukundo kuko urukundo rwa hagati yawe n'umukunzi wawe ruba rusa nkaho rwasenyutse ruba rusa nkaho rwajemo agatotsi rero cya cyizere urimo kumwubakamo ukoresheje za care za gift buri kintu cyose uziko cyagukorera buri kintu cyose uziko umukunzi wawe akunda ukagerageza kugikora kugira ngo wongere wubake icyizere hagati yawe nawe rero ikintu cya kane cyo gukora hano ni ukongera care mu buryo bwose ushoboye ku buryo noneho umukunzi wawe abona ko n'ubundi akiri uwa mbere imbere yawe kuko iyo cheatings umuntu ikintu gihita kimuza mu mutwe ni kubona ko wa muntu wamucitinzeho hari ikintu amusumbya imbere yawe atangira gutekereza ko maybe ntabwo ahagije cyangwa se hara uwo muntu wamucitinzeho aramurenze rero noneho nugarura umutima wawe ugatangira kumuha care akabona ko n'ubundi agifite agaciro karenze imbere yawe ni ikintu cyiza uzabukoze kandi kizaguhereza rezulta nziza kugira ngo umubano wawe cyangwa se urukundo rwawe rukomeze kuryoha ikintu cya gatanu cyo gukora ni ugutoranya cyangwa se gushishoza mu bantu ubwira ikirimo kujya mbere mu rukundo rwawe n'umukunzi wawe ahangaha niho umuntu yagucitinze biba ari ibintu bitumvikana neza mu matwi y'inshuti zawe cyangwa se yabagize umuryango wawe rero niba utangiye kugenda ukabwira mama wawe papa wawe brother cyangwa se na sister wawe ngo uyu muntu yancitinze uyu muntu yakoze ibi my dear ntabwo icyo kintu numara kubwira umushuti wawe uko umuntu runaka uko girlfriend cyangwa boyfriend wawe yagucitinze ntabwo bizaba byoroshye kubimukura mu mutwe cyangwa se kumva ko ari ikintu cyoroshye gutyo kumubabarira wowe bitewe n'urukundo umukunda mushobora kuzaganira hagati yanyu mugasabana imbabazi bikarangira ukamusaba imbabazi z'amakosa ufite nawe akagusaba imbabazi zo kuba yagucitinze ariko uwo muntu wundi wo ku ruhande wabwiye ikibazo cyanyu ntabwo bizamworohera kumva ko
uwo mu boyfriend cyangwa girlfriend wawe akiri umuntu wo kwizerwa mu gihe wamaze kumubwira ko yagucitinze atangira kuvuga ati ubwo nejo cyangwa ejo bundi yabikora cyangwa se niba wamaze kubwira ba friends bawe ko boyfriend wawe gucitinga rimwe na rimwe zasanga noneho bamwe batangiye gutekereza ko ari umuntu uri soft batangiye kumva ko ari umuntu wa nta kigenda wirirwa mu nkumi ku ruhande usange noneho ahubwo bamwe batangiye kugerageza no kuba ahubwo nabo bamuta mu mutego wo kugucitinga naho nabo rero ni byiza gushishoza no gutekereza kabiri mbere yo kubwira umuntu ko boyfriend cyangwa girlfriend wawe yagucitinze bigushobokeye wagerageza kutagira uwo ubibwira cyangwa se n'uwo ubibwiye ukabibwira umuntu wiyiseye neza kandi ufite impamvu bimubwiye so rero ako kantu nakukwiye kukazirikana icya gatandatu cyo gukora nukwegera abajyanama cyangwa se abakansela ahangaha si ngombwa ko wegera wa muntu ukansalinga nk'umwuga cyangwa se ubihemberwa ngo umwegere umwishyure oya ushobora no kwegera umujyanama wawe cyangwa se undi muntu wizeye ko yaguha inama nziza wo ku ruhande ahangaha rero hari igihe wowe na boyfriend wawe cyangwa wowe na girlfriend wawe kwicara ngo mukemure icyo kibazo cyo kuba yagucitinze bibi ntambara mukabigerageza ariko bikanga rero niba wa mwagerageje hanyu bikanga mushobora kuba mwakegera umujyanama noneho ku ruhande akaba yabagira inama z'icyo mwakora z'uko mwabigenza kuko hari igihe usanga hari igihe mukuramo indi ikindi kintu mwe mutatekerezaga cyabafasha kugira ngo mwongere musubirane mwongere mwizerane kuko icyizere hagati yanyu kiba cyagabanutse cyangwa se cyatakaye rero wa mujyanama hari igihe ababera isoko yo kubereka ibitekerezo bimwe na bimwe mwe mutatekerezaga mukongera kwiyubaka mu mubano wanyu Nizo name esheshatu nari naguteguriye kandi ndizera ko zagufasha in case waba wahuye n'iki kibazo niba wumva hari ikindi twakongeraho igitekerezo cyawe ni ingenzi wacyandika muri comment ubundi ukabudufashisha ndatekereza rero iyi video wayikunze niba wayikunze ihe like niba kandi utarakora subscribe uyu niwo mwanya mwiza wo kuba wakanda subscribe ubundi tukajya tubana muri buri video na prodins reka tuzabonane muri video y'ubutaha ndabakunda cyane bye.